Nko mu kanya saa 2 ndatwika ahantu ubundi. Ariko ngo inaha ngo niyo muntu ngo urya abana ngo bikomeye. Namuhoza se? Mm. Ubundi rero ngewe kabaye nkubwira, sibyo? Jewe iyo ngiye mwereke hama kabaho, ujye wanza urebe aka kaboro kazi wowe. Ako ni agaki? Sirambura ndebe. Nk'aba data ndamba urebe ahubwo se. None se oya, banza umbwire, wowe urya abantu bafite bambaye amakariso y'imyeru? Nyine nako. None se Umukunzi wanjye ama, ariko umukunzi yaguha akaboro nk'aka ngaka, ariko njyewe nturi. None se ubwo yakaguhaye kugira ngo ukambare, kugira ngo? Ariko se ubundi ahubwo ujya uva mu mandazi bantu, sibyo? Tujya mu Nyamerika. Yaragakubikije. Wiriwe neza? Rwose ndaho. Amahoro y'Imana abane nawe. Nawe kayimuhanga Donald Trump. Hmm? Donald Trump. Donald Trump? Yeah. Ah, Donald Trump, tukaba tukwinjiriye rero kugira ngo tukuganirize. Gute mwese, gute mwinjira gute? Eh? Ese ko kwinjira ntabwo byemewe ngo tuganire, tugirane imishyikirano, tunaganire? Mbese ubundi kwinjira mu muntu, ukeka iyo ukamusanga mu rugo ukamukubita igipfunsi, wenda nibwo waba umwinjiriye. Nk'ubundi muganira nta kuba mwinjiriye kuba kurimo. Yene ni ukugusanganira. Trump. Yeah. Ariko iryo zina niryo zina ryawe karemano se? Nyine ni nk'uko mwese ukuvuga ngo Ariko batubwiye ngo niwe muntu w'umunyabirori, ngo inaha ngo niwe muntu ngo ugiye kuzamura ikintu cya hip hop muri inaha, ngo kubyina hose sinakubwira. Okay. Ebana, yewe ndatwika, ubundi hasigaye bakazahamba isirengeri tu. Eh? Yampaye. Bakagira gute? Ngenda twiyakuye ni bahamba isirengeri ubundi. Bakabisirengera. Ugahita ujugunya hariya, ubundi nkagaruka mwika nzamuka. Bakabisirengera. Yampaye. Kubisirengera no kugira gute se? Sobanura ijambo kubisirengera, ntabwo nsobanukiwe. Twika, ubundi hasigaye bakazahamba isirengeri. Bakaza? Bakazahamba isirengeri. Bakazahamba isirengeri. Iryo ni ijambo, ni Ikirundi, ni Ikinyarwanda, ni igiki? Ndavuga Icyarabu. Ah, Ikinyarwanda sibyo? Urabyina ugatwika, then bakazahamba iserengeri. Yampaye, nko mu kanya saa 2 ndatwika ahantu ubundi. Ariko ngo inaha ngo niyo muntu ngo urya abana ngo bikomeye. Namuhoza se? Mm. Ubundi rero ngewe kabaye nkubwira, sibyo? Jewe iyo ngiye mwereke hama kabaho, ujye wanza urebe aka kaboro kazi wowe. Ako ni agaki? Sirambura ndebe. Nk'aba data ndamba urebe ahubwo se. None se oya, banza umbwire, wowe urya abantu bafite bambaye amakariso y'imyeru? Nyine nako. None se Umukunzi wanjye ama, ariko umukunzi yaguha akaboro nk'aka ngaka, ariko njyewe nturi. None se ubwo yakaguhaye kugira ngo ukambare, kugira ngo? Ariko se ubundi ahubwo ujya uva mu mandazi bantu, sibyo? Tujya mu Nyamerika. Yaragakubikije. Umva ka ikintu ariko ntugase. Nyine dore nkwereke, banza wicare nkubwire, sibyo? Eh. Tugaruke kuri aka kantu, ongera ukarambure turebe, karambure. Umwe ukareba se? Duce bugufi none se nk'abaganira. Urabona iyi ni ikariso y'abagobwa, sibyo? Okay. Ni icyerekana ko ari ikariso rwose. Abantu bakurikiye channel rwose babanze babirebe mbere yo gukanda subscribe, babanze bakarebe. Nibamara kukareba babone gukanda subscribe. Noneho mbabarira umbwire aho kantu kugira ngo ukabike. Urabona karacyanafite n'isuku. Ehe, ni wowe uzi rwose, nawe urimo kureba agapasi ni kwako si wowe. Byanyuze muri izihe nzira se kugira ngo gasigarane? Ehehe. Yarayibagiwe, warabikubise biravuga, arayibagirwa, arirukanka. Yarayigusigiye banga ati nzayigaruka, nzajya nyambara ngeze mu rugo. Ubwene. Urabona ko Trump? Ya. Wiriwe? Niwe se mwankundi? Ese twagutwaye iki? Ndavuga ngo abisi ndabazi ubwo yewe eba n'umukunzi wawe mugiye kumujyana, si uko ugiye mwari muzabigenze. Kariya tumujyana gute? Si wowe wamukoze agatani kariso hajya ya kariso wayishyize yinyereka. Ya kariso iri he? Ubu ngubu bajya mu nzara ariko. Ariko ya kariso, ariko banza umbwire ubundi wayisize, wayigize ni souvenir ni iki? Utazambwira iki, urumva? Ni akanyange koko. Reba. Njyewe ntabwo. Ariko banza umbwire ubundi yayigusigiye nka souvenir ubundi mu buhe buryo? Mu buhe buryo se nyine, kuvuga ngo N'urwibutso ujye uzajya ubimwibukiraho. Ubu nyine ahubwo njyewe ngiye no kuzajya mu misozi ya kure paka mubonye. Ubu ngubu yansigiye aka agira ngo kabe urwibutso kugira ngo nze mukumbura, mukumva nze mukumbura ko kawe mwibukiye ko akantu njye mvuga ati Cyangwa ni ka kantu bashyira mu musego kugira ngo utazamuca inyuma. Kare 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 kare, waba amfashe ibyo mu basenga ntabwo bijya bibaho. Sawa se. Twebwe abasenga turakura kikaza. Murakurura? Kikaza. Igikize. Ariko se iki byo kumbaza ngo igiki dushobora kureba? Ni inyoroshyo bantu. Eh? Ni inyoroshyo. Inyoroshyo? Ikariso niyo nyoroshyo se? Ikintu mukurura kikaza se ni igiki? Ni igiki? Wajya wigeze ukina umupira? Yarabukinnye hagati igihe gitoya. Hajya ubwo mwataka n'umudefanseri iyo bahuriye ku mupira bigenda bite? Iyo umuntu abuze umupira atwara ukuguru. Okay. Ubwo rero nanjye nibyo bajya bavuga ngo ubuze inda yica umugi. Kumva? Ngo? Ubuze inda yica umugi. Yica umugi, umugi. Ubuze inda yica umugi. Ariko ufite n'ikinyarwanda gikomeye, wakigiye he? Mu Rwanda, izo nagiye mu mahanga. Niko bazi ubwira ikinyarwanda wakigiye kuri iri shuri, ufite ikinyarwanda gikomeye cyane. Ubuze inda yica umugi. Okay, sasa reba hariya ku kigo, hariya niho nize. Hehe? Aha ni Intwari. Intwari niho wize? Yes. Mu kanya hari irindi jambo uvuze ngo ati ngo niba ngo ukibura ngo bikagenda gute? Ndagukinira ku mayange ho gatoya. Ntabwo njya kure. Banza umbwire ngo ikintu ngo niba mugikurura kikaza ni igiki? Icyo bise inyoroshyo urayizi? Inyoroshyo ari ibintu bajyaga bateka ngo ni inyoroshyo maburo by'igitoki, nibyo ushatse kuvuga se? Ah, ah. Mbese urabona ugiye nko guteta umukobwa, sibyo? Aha. Umukobwa wamutereta we kugira ngo abone uko umukeneye byata, kuko ngewe ntabwo naba nishakira kwiyaka byose ngo mbwire ngo uraza no byahise azaza. Ubwo rero nanjye iyo ndi guteta umukobwa, iyo bagiye guteta umukobwa ukamwikaho amezi 3, ukwezi kwa kane ugomba guhita umubwira ati tuzi curuka kuko Uko kimwaka. None ubwo atari kuvuga ngo ndarwaye, akiriho ukigezemo, sibyo? Eh? Akiriho ukigezemo. Yarwaye abigenze gute? Iyo akubwiye ngo ararwaye, akira ari uko igezemo nda. Igezemo niyo aba arwaye noneho. Ese ubwo wenda nk'iyo aje kumuvugisha nkabona arimo kureba hariya hirya, arimo kundeba, ngomba kumuhinduza ati hindukira, ndeba ariko mu maso urabona nafite intimba ku mutima. Intimba ku mutima. Rero Ushobora kuba uzi no gutereta. Kanyuze ngewe yandeba ntugate gusa, reba ukure ku mutima wanjye wumve byibura. Agakoraho, ubwo yakoze, ubwo nyine umutima wakoze nta bindi. Niyo nyoroshye bajya bumva bavuga bakira bukorwa bwabugeni ko navutse uwo mugani musanga aho ngaho. Ese undi wavutse ryari? Navutse ryari? Navutse mu 92. 92. Yes. Ubu tuvugana ufite imyaka 28, hafi 29, hafi 30. Yeah. Uyu mukuru, impamvu numvishe ufite n'ikinyarwanda cyinshi kinakomeye. Aho ngaho ngana na papa we cyangwa mama wawe? Oya, ntabwo mungana. Nese ndabaruta ahubwo. Ariko nawe uri mukuru, murajya kungana. Akareka. Eh. Reba ababyeyi bakubyaye, reba ukuntu ba Ese ujya ufite imyaka ingahe? Wese sho ugiye kuzabesha isi. Huh? Niko yo. Kubihakanye, uzi njye mfite ingahe? Wowe? Wowe urenda kungana nka vi. Akareka. Ubwo se njye nawe tugiye hariya mu muhanda, Eh? Uwagaragara yuko wenda umwe ari petit frère wundi, ni nde ubwo? Njye reba uko ngana ubu se, tugiye kwirukanka ubu nagushyikirana. Niwe ugomba, siwumva urasa umutate. Uriya ni nyogokuru. Urasa muri hafi kungana se? Oya. Eh. Nta n'umwana ufite wenda twangana. Ariko nta mugore ufite, wirira abana bakigendera. Kikusa kuba ibyo byo ngomba kuzajya mbasamura, kuko aho mboneye ibiryo ngomba kubikubita bikava aho ngaho. Sibyo? Ubwo rero igihe ninumva kabi kandi ikasheza, nzahita ngiye gushaka ubundi. Hari umunsi njya nyirara, abakobwa bariho benshi mu gihugu, sibyo? Si kweri kweri, ndi hano mu mudugudu wa Ntwari, abakobwa bari mu ntagasi. Niyo se abo bakobwa bose ni abawe? None se yampaye n'uwo mukaba ushobora kumva barampamagaye ati nsanga aha naha, nkahita nkata. Naca hariya kuri nyoni, naca hasi y'umwerera, ngomba kubigira nkahita bisoza ngewe. Ukinyesebura. Nkahita nambuka mfata bushara. Munyaho ngeze bushara ere aratawe, ni Imana izatabara kabisa. Abatonze umurongo. Kuko kuri njyewe biba birenze, ariko jya ubanza unarebe rero. Ako si ubundi wa mugani mbonye ako ukoze gukora akantu ndibuka. Usengera muri hedini? Yampaye, nsengera muri gatolika. None rero aka ngaka aka kazamvamo nk'uko napfuye. Nakabura nkagira ngo ni twa tundi tw'abagirife tw'abasitari b'iyi minsi, kuko numvishe nawe uri umusitari, nabonye unambyinira n'iki n'iki, uri kumva? Buriya nzi ko nako nkako ari akagirife nyine. Aka nanjye nako umukunzi wanjye yampaye, nubwo atari inaha ari Wowe gusigiye ikarisosi cyangwa wowe wundi? Oya, umucikapo we ntabwo nanjye ngo nzamusangisha, nzagenda nzajya kumureba n'amaguru, ningera hariya gahira mituniga imodoka ingeze i Musanze. Nawe uyu nguyu we, uyu ari muri Amerika. Uri muri Amerika? Eh. Siko wateye imbere, usigaye utureta n'aba diaspora. Mwese ubundi ko nta myaka 100, icyo nakora ni iki? Mu gihe nyiri ku isi ngomba gushwanya gusa ubundi. Ariko ubundi ubu ntabwo uragira inka? Hmm? Ubu ntabwo uragira inka? Ndagira inka. Ntabwo uri umushumba? Yewe. Trump we, nubwo wanyishemo mbwira ngo uri umuhanzi n'iki n'iki, sibyo? Ubu ntabwo uri umushumba koko? Umushumba? Mm. Nese hari inka makubana ndagiye se njyewe? Siko aha ngaha twagusanze hafi y'ikiraro, nubwo twaje kuganirira aha ngaha, niko? Yeah. Niko Trump we nyine ntabwo wambwiye ko nta noza nta nka n'iki, uri kumva? Ariko icyo nzi cyo nagusanze ahantu hari ikiraro, nubwo ngaho mbwira, ntabwo uri umushumba? Njyewe se ntabwo ndi umushumba, kuko nta nka. Nese inka zo, inka ziri mu rugo. Hasi hano hari ikiraro gihari, zo nikeka niba ari we nka ngomba kuragira da. Ay, noneho igenga ni igihe ubaye inka se? Ese ujya mvuga ngo iki? Nese. Urambajije. Ariko se buriya hari akantu ujya mbona uri kumva? Eh. Ah, buriya inka kugira ngo inka irabyara. Inka kugira ngo ibyare buriya bigenda gute? Inka kugira ngo ibyare? Mm. None se ko atari inka ngo uranjyana ku mfizi ngo urambanguriza? Mm. Wenda bwo ndi inka, kandi nabwo ntabwo wapfa iby'inka byo barabirenza. Nyine kugira ngo inka ibyare bigenda gute? Inka buriya ngo ibyare bayijyana ku mfizi. Yajyana ku mfizi. Eh, Mm. iyo yarinze, ubwo iyo yarinze bagishyira ku mfizi, byaba ngombwa igapfa cyane ifata. None se inka buriya itarinze ntango ikimasa cyayurire igasama? Reka, reka, reka. Ntabwo. Ntabwo bikunda. Kubera iki se? Nese iyo itarinze ntabwo yajya ku mfizi ngo bikunde. Bivuze ngo iyo itarinze ni kwa kundi inka ntabwo iba yabishatse. Ni nka kwa kundi bavuga ngo umwana bamuhohoteye, bamufashe ku ngufu. Ubwo nayo ubonye mbere izina ryanjye, ndarikubwira. None wowe ntabwo mu kumbwira iryawe, kuko kandi nabonye bisa nkaho rwose umutima wanjye wahuye n'uwawe. Banyita Moses. Moses? Ah, reka, reka. Niyo mazina yanjye. Niyo amazina yawe Moses gusa? Ubwo ngubwo kwa padiri yakubatije Moses? Njyewe ntabwo ndabatizwa, njyewe ntabwo ndi umukatolika. Ni umukiza? Mm. Ndi umusilamu, shehe yambatije Musa. Na Abdul Karim ariko se Ariko njyewe shehe yambatije Musa. Hajya ngo kwe ubu tugiye tukerekana gutya, ubu twasanga uri sérieux usiramuye. Barayikase. Twerekane, twerekane, twerekane. Yewe ntasi njya ngira. Nyine twerekane, ngiye mbwira twerekane. Hmm? Koramo, nanjye ndakwereka. Ashyo. Tujye mu nzu. Banza uvanemo, kuko njyewe wahita wiruka. Oya, kubera iki se? Yamaye natabusha, ubwo ahubwo wowe wahita Nyine nakwirukanswa n'iki? Wagira ubwoba ariko. Isi ntisakaye, buriya se buriya yashatse kuvuga ngo iki? Nyine yashatse kugira ngo abantu mbese yashatse kugira ngo abantu twese tujye turinganira, ariko noneho aravuga ati kugira ngo bacishe mbereke ko byose bishoboka, ati reka nze mbereke ukuntu bigenda, kuko wa mugani sinagisakaye, amafaranga iri umunsi isaharara. None se uwo mukanya uranjijishije, wari ugiye kundirimbira utangira kuvuga ngo yizihiye ngo Njyewe nakubwiye ngo umva. Nyine wowe ndashaka kundirimbira. Kuririmba se? Mm. Nese wenda basi wenda indirimbo wakumva natwika. Mani bari kugushaka. Rimwe, kabiri, gatatu, twagiye. Pasi ngo ibikabyo wumva nabivuyemo, ni wowe, wowe gusa, ni wowe umana nanjye, ni wowe, wowe gusa z'urukundo, ngo ibyacu byo ni ubufindo bikabacanga, ibyacu byo ni ubufindo, umumfata, umumfata baby, mama wako ure mama wako basi. Okay, wow, ni kabisa nako kantu ni neza, sibyo? None se nta kandi se? Kandi se? Akahise. Gusa ibintu abantu bagendaga bavuga aha ngaha nangiye kubibona. None se Ni nk'akahe kantu wabwira nk'abantu badukurikiranye muri aka kanya? Dukurikiranye? Wenda gusa icyo nababwira abantu badukurikiranyeho ni uko bazajya kuko wenda njyewe ndi umusitari, yego da, ndi umusitari woji, kandi nkeneye gutera imbere, sibyo? Nkeneye kuzamuka, ariko icyo nabwira abantu banteze amatwi muri aka kanya Banakureba. Nahise ndabwira, yego, abana bari rimwe barimo kundeba, dusenga babicaye barimo kundeba. Icyo nababwira ni uko njyewe nanjye nkeneye inkunga erega buriya. Ukeneye inkunga bwoko ki se? Inkunga bwoko ki? Ndabwira ko ki? Kuko abantu bakeneye inkunga zitandukanye. Njyewe inkunga nanjye nkeneye gutera imbere ga, nkazamuka, kuko iyo ndimo ndakubita hit muri bare, mu mabare yose hariya muri Gakenke hose baranzi. Nawe ubu ngubu nyine uko hagiye nzazamuka, kandi Imana izabimfashamo, nadapfa kereka nimpfa.